Mwaramutse neza, nizere ko mumeze neza. Abantu mutangiye weekend nta bibazo mufite, Imana ibahe umugisha. N'abatangiye weekend bafite ibibazo, mwihangane, biraza kuza gukunda. Mbonye utwana aha ngaha ndi kuri moto, nakomeza nyipandura, ndavuga ngo reka nze mbaganirize numve uko babitekerezaho, ikibazo bafite. Petit, bite? Amakuru yanyu? Oya, mwigenda, muze, mwitinya, mwitinya, muze, sibyo? Ko mugize ubwoba? Nta kibazo, nimuze tuganire, nimuze tuganire, nta kibazo. Ko mugize ubwoba se? Nta kintu mbatwara, nimuze, sibyo? Nimuze tuganire. Nshaka ko tuganira, hanyuma nkaza kubagurira amata, sibyo? Ngo muze mwicare, mwongere mwiganire, ntimugire ubwoba. Oya, muze, muze. Mwana we, ntabwo byari byoroshye. Banyarwanda, mwari mwantinye ngo mwiye. Manzi, uracyafite ubwoba? Yego, ngaho ngwino. Oya, wijya kure, yicarire hano. Ariko wowe ntabwo ugira ubwoba, ariko ba Manzi bagira ubwoba. Manzi, ngaho muze mwicare hano. Harya wowe witwa ngo iki? Eh? Niyo nkuru Eric. Ese kubera ikigira ubwoba? Mwarahamutse sha, ndumva mbabaye pe. Amakuru yanyu? Witwa nde wowe? Igiseri. Ngwino wicare hano nawe, mwicare hasi. Nanjye nze nicara tuganire se? Aya. Kanicare, reka nicare hano hasi, hanyuma tuganire twese twicaye. Amakuru yanyu? Mwicare mureba ahangaha muri kamera, hari abandi bantu turimo kuganiriza nyine. Mwicare, mujye muri frame neza ahangaha. Wowe ngwino wicare hano gutya, ahangaha, icara hano. Aha nawe ngwino. Kuri kunyihisha si ko wantinye? Hmm? Kanegina wicare hano. Ko wantinye? Amakuru yanyu? Neza. Ni meza. Uzi ukuntu ndi kumva mbabaye? Kuki mumbonye mukantinya? Mwabonaga nsa nk'umuntu ugiye kubagirira nabi? Muri kubona nsa nk'umusirikare ugiye kubafunga? None se kubera iki mwari muntinye? Muvuge cyane, mwigire isoni. Eh? Weho ntabwo ugira ubwoba, uri umusirikare, ariko weho ugira ubwoba. Uzi ko wari ugiye kujya mu muhanda, bari bagiye kukugonga, kandi nari nguhamagaye ngo tuganire gusa. Amakuru yanyu se? Neza. Ni meza. Mwari muri mu biki se? Turi gutora ibyuma. Mwari muri gusyaga? None se kubera iki muba mu muhanda? Turataha mu muhanda, turataha. Murataha? Tugiye gutaha. None se kubera iki muba mwasyaze? Muriga se? Yego. Hafi, njyewe ntabwo niga. We ntabwo wiga? N'aba ntabwo biga. Urumva ko mwari muri kumbeshya. Uri kumva hari abantu baba barimo kubareba ahangaha bo hirya no hino, ashobora kugukunda akaba yakwishyurira amashuri, sibyo? Cyangwa se abantu bagukunda cyane, nanjye nkaza kugushaka. Ariko uri kubona mwari muhise mwirukanka, sibyo? Urumva ubuzima muba mubayemo buba bubabaje nyine, sibyo? Buba bubabaje, ntabwo muba mubayeho nk'abandi bana nyine. Hari ibintu mutamenya, sibyo? Muba muhangayitse, mukura mukiri batoya, sibyo? None se niyihe mpamvu muba muri mu muhanda? Mube open, muganiriza abantu, mubabwire impamvu muba muri mu muhanda n'impamvu muba murimo gusyaga. Twese ko tuba turi kwitorera ibyuma kugira tubone igiceri tujye kwigurira. Ntabwo muri muba mwibase? Twe ntabwo twiba. Ntabwo ko ngaho mukomeze munganirize, sibyo? Mube open, mumbwire. Wowe ko ufite ubwoba, witwa ngo iki? Niyo muri Eric. Niyo muri Eric. Niba utakubwiye izina rye. We ntabwo wambwiye izina ryawe. Wowe witwa nde se? Manzi Imana iraguha. Witwa? Manzi Imana iraguha. Ko mutari kuvuga cyane se? Ntabwo abantu bari Manzi Imana bubumve. iraguha. Witwa Maniraguha. Nese kubera ko ari wowe uzi kuganira, wamfashije tukabaganiriza bakaba open? Nababonye hariya, mbona muri kuganira, numva ndabikunze nyine, mbona birasa neza nyine. Ninje mfite amatsiko yo kumenya ikintu murimo kuganira, ariko murambonye muhita mwirukanka. Uzi ko bari bakugonze? Uzi ko numvisha mbabaye, hanyuma nkavuga ati reka nkomeze mbakurikirane, wenda ku bw'amahirwe muraza kugira ugutinyuka, ntimubone ko ndi umuntu uje kubareba, kubafata. Bakunda kubafata? Yego. Nawe bajya babafashe kangahe? Sha, ni nyinshi njyewe. We bagufashe kenshi. Wagiye Igikondo se? Yego, kuri ikintu mu kanwa, kuri ikintu mu kanwa, maze wicare hano turebana. Wicare gutya nk'uko nicaye turi kurebana, sibyo? Ngaho kuri icyo kintu mu kanwa. Niko mbwira, wajya bagufata wowe? Ujya ujya Igikondo se? Yego. Ariko usa nk'ugira amahane. Ndetse w'iyo ukataganiza ukuntu cyagiye mwari muri kuganira, mwongere musubiremo utuntu mwari murimo kuganira, nitwo twari dutumye nza kubareba. Twa turi kuganira. Ngo tujye iwe ari kudutuma ibyuma byacu. Andi kubabwira mwagiye kuzana ibyuma hariya hirya. Bakabyanga. Bagize ubwoba. Bakabyanga. Uyu nguyu baratambika, baratambika, bageze hirya, uyu nguyu akubita uyu nguyu imigeri, yikubita hasi. Baza bari kurira, baba baricaye. Badabuze urazi uburyo Munyantore azi kwiruka. Badaravuze ati uyu nguyu baravuze ati ngo uzi ko Munyantore namusiga. Ndavuze ati oh, wowe bundi uzi korode? Mbabwira ngo be bundi azi korode, ngo mwihorere. None se mu rugo ni hehe? Kimisagara. Yewe, ubu mwavuye Kimisagara mwaje mu mujyi? Yego. Twari twaje gushaka ibyo neza. Uriya mwana muramuzi se? Ngo murebe hano, muvuge cyane. Uzi ko uriya wumva se? Bwira abana mungana, bagira inama. Bwira abana mungana, gira ikintu usaba abantu. Gira ikintu usaba abantu n'abayobozi, ugira ikintu ubasaba ushaka. Hano bavuze ko ushaka kwiga. Kubera icyo ugira isoni? Ngo weho unyibwirira, ni wowe utagira isoni. Gira ikintu usaba abana mungana, ariko nyine bo mu kibosi batajya bahura n'ibibazo nk'ibyo muhura nabyo. Nshaka kwiga. Reba hano, bivuga ubareba reka. Nshaka kwiga. Reba icyo kintu kimpe hano nyigufashe. Kishogonye. Njyewe nshaka kwiga nkazaba umuhanga nagatwara imodoka. Vuga cyane. Niyo nshaka kwiga nakazaba umuhanga nagatwara imodoka, nakajya mfasha abandi bana. None se ni iki kintu ushaka gusaba nk'abayobozi nyine? Mbwira imbogamizi mugira nyine, mbwira, mbabwire impamvu ituma muza mu muhanda. Hari igihe bababona mwa muri mu muhanda bakagira ngo mwananiye ababyeyi, kandi wenda ababyeyi banyu nta kintu cyo kubaha bafite, bakennye, nta mafaranga bafite, sibyo? Ngaho noneho ugira ikintu kuraho umurongo nyine, basobanurira impamvu ituma nyamukuru ituma muza mu muhanda. Njye n'uyu turavukana. Niwe mutoya. N'uyu turavukana. Hari n'undi mwana mutoya. Hari n'undi mwana mutoya w'uruhinja. Mama aragenda agasinda. Akagenda agasinda. Reba hano. Vuga cyane. Aragenda agasinda, akanywa inzoga, akaza yasinze akadukubita, ari kumwe n'abandi bagabo. Papa none yaradutaye. Papa yarabataye. Urumva birababaje kwera, ariko mujye mukomeza muba abagabo, sibyo? We nubwo leta yazajya ibirukankaho isaha n'isaha, Imana izaba, nta muntu Imana idakunda, sibyo? Twese Imana iradukunda, nubwo ubona bamwe baba bari mu kibosi, abandi ari abakene, abantu bose Imana irabakunda, sibyo? Hari igihe ubuzima wavukiyemo atari bwo uzasaziramo, sibyo? Mujye muhumura nubwo leta iba ibashaka. Hari igihe leta, kubera ko hari n'abana bananira ababyeyi, noneho leta ikagira gute? Ikabafasha. Ikabafasha cyangwa se ikabafata ikanabatwara, ariko mujye mugumya mwihangane, sibyo? None se ngaho tubwire, komeza utubwire. Nta bindi. Nta bindi? None se uriga se? Wiga mu wa Aya. kangahe? Ntabwo wiga? Nagiye mu ishuri rimwe. Wagiye mu ishuri rimwe? Wavuye mu ishuri ufite imyaka ugeze mu wa kangahe? Mu wa kabiri. Urigeze mu wa kabiri? None se wumva uzasubira mu ishuri bigenze gute? Nanjye nagenda. Mu kwa cyenda nibwo wumva uzasubira mu ishuri? Uzemera kujyayo se? None se ubu ngubu ko nari nkubonye gutya mu muhanda, umuntu inongeye kugushaka nagukura he? Keretse wemeye tukajyana mu rugo ukazaza. Ikibazo mu rugo ni kure, kandi si ubonye ko nari mvuye kuri moto? Nari mvuye kuri moto kubera ko nari mbonye muri kuganira, numva ndabakunda, nshaka kuza kuganira nawe, sibyo? Kurimo guseka se? Ushobora kuzadusanga hariya kuri nkazi. Kuri nke? Kuri bariya abamotari tujyaniye mu modoka. Muryamye mu modoka? Ariko uyu nguyu ntabwo aza buri gihe. Ubuhe? Wazaza kutureba ryari? Njyewe n'ejo naza kubareba. Harya ni Ariko nyine nuko ntabasha kumenya ahantu muba muri. Ejo. Kubera yuko duhuye niteguye nyine, mbonye ukuntu muri kuganira, numva naza kubaganiriza. None nta matelefone mugira, n'iwanyu nta telefone bagira. Kandi mama yifite. Nimero ziwe urazizi se? Mbwira nimero zawe, nzaza mbwira. Nimero zanjye ni 0, urusi urazifata mu mutwe ko nta karamu dufite? Ndaziyandikaho n'agati. 079. 0 7 9. 10. 10. 9. 9. 10. 10. 59. 59. Inimero zanjye se wazanditse? Ariko se ko utari kureba hano, wijya kure, sibyo? Uri kubona uri mukuru, sibyo? Umaze no kumenya ubwenge, kuko urarebye uravuga ati: "Uyu muntu ari kugumya kutwirukankaho, ariko ntabwo ari umuntu mubi," sibyo? Ni iki gitumye ubona ko ntari umuntu mubi? Hmm? Ni iki gitumye ubona ko ntari umuntu mubi? Nuko wambaye izi nkweto kandi Izi nkweto? Nuko nta munyerondo wirukanka yambaye izi nkweto. Yego, yirukanka yambaye iki se? Yambaye inkweto zifunze. Yambaye inkweto zifunze. Yego, uravuze ati: "Uyu muntu icyo nzi cyo ntabwo ari umunyerondo." Dore, uneze ko utavuga wowe. Ndavuga. Uwo mugo wo mupfana iki se? Dufite icyo dupfana. Nawe no muri famille? 079 10 9 10 59. Yego, none se uri kubabara? Yego, aho wabaye iki se? Nuko rwituye hasi. Yikubise hasi, yasitaye. Ariko shawe, njyewe nikundira abana bo mu muhanda, nuko nyine ntarabona ibifaranga byinshi ngo njye mbatwara mbashyire ahantu hamwe, sibyo? Kubera ko abana bo mu muhanda nyine ntabwo baba barabihisemo, sibyo? Nyine baba mu buzima bugoye kandi.